Aho n'umuzungu arambwira ndavuga aha. Yakubwiye ngo iki? VIP ngo you are going to pass into the knife. Arambwira tugiye guca mu cyo. Ziko neza yarabeshye oya hari ikimenyetso ufite cyuko yabeshye ntabwo yabeshye eh ntabwo yabeshye papa cyane eh bira bintu yavuze ikintu cyabaje no kwihakaniniga yawe mana umuvandimwe bana kwihakaniniga n'ibyo bibi ibaze noneho naho kwihakana umukobwa kwiya ku mukobwa kwiyaka Kadafiri ugira ubwenge niba bwaragiye he Naomi cyakoze hari undi witwa Mutesi Jolly bajya bamwumva gake gake Mutesi Jolly ku giti cyawe umukundira iki mukundira bums after bums Mutesi None yaranyica turaturanye buri munsi tuba turi kumwe arimo arakureba wabubwira iki arimo arakureba ikintu namubwira ni kimwe ako mbere yuko ngira ikintu mbwira Mutesi Jolly kambanze nibwirira ikintu umuntu bita Israel Mbonyi nabonye video ahantu runaka hashya si iyo video ugendere kuri umugore wanjye ntatayisibaze oya twabivuganye namuhaye amasaha makumyabiri wowe Israel Mbonyi namwa nanjye mbe nk'abandi mwe ngo navuye kuri ribu namubwiye ntisiba iyo video wagize warayibuye yaravuze abantu bafite video za busikete bazisiba wowe ngo bakoze amakosa mpita mubaza niba atazisiba kuko yansubije ngo nabonye bivuga ati abantu mwakoresheje badafite ubwenge bwuzuye musibe video zabo ntabwo ntabwo ko badafite ubwenge bwuzuye ntangira ubwoba ni ntangi zanjye barazisiba Yes, reka ngusuze kandi nifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza. Ko bitameze neza yihangane akomere yumve ko mu buzima bibaho. Ndakomeye. Umunsi wabimeze neza ejo bigahinduka. Ndi kumwe na Rob from Burundi Kadafi Pro. Umukamezi wakamejeje. Umukamezi utazazamuka. Dateze kuzima izi nkweto se noneho wazikodesheje ryari banza urebe do from Burundi none bavugaga mu magambo babikoze no mu bikorwa iyi nkweto iva mu Burundi n'andi wa abarundi ndabasuhuje mbifurije umugisha inkweto ivuye mu Burundi vuba Kadafi reka duhere ku cyango inkweto ni iz'i Burundi ipantaro Bushinwa hariya mu muhe mugi Chongqing city wabaza umuntu nabonye amafoto eh amafoto amafoto nabonye nko muri za 2000 nakangahe kiragi ni cyenye inzara kimeze nabi nkiga yosha ndiga tutaracha moneza nkiga mu Bushinwa ano birangira mbaye n'umunyeshuri witwaye neza wabonye certification nayo nabonye Nani wabonye ndaza kuguha ifoto uyereka abantu werega hari n'igihe ubona ibintu kahaka abanyamakuru se nabipinga oya ntabwo nabipinga nkuko nyaka video wapostinze kandi mbona ari byo ari uyu mwapose uvuga ngo trust kandi avuga VIP ngo trust story ya Kadafi story ya umwana twari duturanye bakajya bavuga ngo yarayivukanye dukunda ndara nashya ziko yananza kuvuga ngo yishwe na sida wani ndavuga VIP umuntu witwa seni ndamusohoje meze neza
meze neza cyane. Mhm. Ku cyango kivuye China. Wambaye imikara myinshi cyane. Ubo bita femboy aba yabikoze. Femboy zene mu ntoki. Niwe ngurira hebi byango. Mhm. Tore ni psi hasi. Nese uko kwambaye rinete urabasha kwihanagura mu maso bikundera? Ndi hanagura mu ncaka miki. Eh? Akintu biri kunje ndumva rinete zantwaye ibitekerezo. Ezivale. Aka jaje shobari bone. Eh? Ejo sho ryaramenetse. Ejo ryatumye ngo bagucikaho. Sha. Ako naje kubibona iyo umuntu arwaye nibwo abona inshuti n'abana. Narigaragaje. Na urigaragaje. Wandrangiye ibitero ariko ni wabona iki kinjana. Urasumvaga ndi bugere. Ariko baramvuye da. Banje. Ariko yeye narigaragaje bari. Narigaragaje. Icyuma wagiciyemo nticyagose. Naciye mu cyuma ndavuga se. Aho ni umuzungu arambwira ndavuga aha. Yakubwiye ngo iki? VIP ngo you are going to pass the knife. Arambwira tugiye guca mu cyuma. We are going to pass into the wife. Into the knife. VP. Atura chomu chum. Davuga sine chuma jiski mnyumbati ni chuma jiski masaka. Jiski manu. Chamizisho barasikana barasikana. Ubwo nari namanje kujya kumupfuma arambwira ngo nabakamezi bana. Naje bakujyanye. Ma bapfumuma. Wa munye sigaye fotora andi hejuru. Kandi baramupingaga. Ndabizi. Ehe. Barambwira ati haramukamezi wakugiriye yo mugenzi wawe. Ati ni witwa gutya na gutya. Ati niko nitwa. Ibyo ni umuzungu wawe wabikubwira. Ni umupfumu nabanje kujyaho. Karupanga. Karupanga. Karupanga wacu muri Tanzania yawa. Eh, sitwa Kadafi pro kuri Instagram ndahaba simupfumu akoresha Instagram. Kumbi nagiye yo umumeni yabanje gushaka makuru. Umumeni. Eh. Aravuga ati uyu mwana yitwa gutya kuri Instagram aratwika. Ni wakoze ku Isimbi TV ukaje ugenda ugakora ibiganiro ni narabikoze. Dutwaza kamera. Nkumva makuru yanjye yose arayazi. Kumbi yanguze ubushakashatsi. Atishyura $2,000 by'idolari. Ndamuhereza ntakire $2,000 n'ubu. Ijyanire na G1 yarayatwaye. Arambwira ngo hari umukamezi mugenzi wawe ngo wakugiriye yo ngo ijisho arashaka kurimena ntuzongere kure. Ibira ko akabyegukana. Byose akabitwara. Ndavuga VIP. Ndatuza ndaza ndaguhamagara urabizi kubwira ikibazo uko kimeze. Ndangira he? Nakohereje amafaranga yo kwivuza nkohereje. Ngiye n'umushoferi gutwara n'ibitaro ndabyishyura. Nyereje message yo kunyihanganisha. Yega ni inshuti nziza Kadafi. Uri inshuti nziza cyane. Umeze neza se? Ubu nibwo dutangiye ikiganiro. Ntabwo kiratangiye. Ntabwo kiri, ubu nibwo tujye kugitangira. Turi kwiganira ubuzima bwawe. Tuzibaza iki bantu nkubaza nyine za true stories zawe. Abantu bagiranye ibihe byiza baje. Umeze neza Kadafi? Umeze fresh. Ubu ngubu noneho ewana. Mane uburwayi burababaza kabisa. Maze iminsi ndwaye maniga. Ewana nibaza ninjoro nyine ubona abantu baryamye wowe nakuryama ntabwo byakunda. Amaso mane noneho arwaye ararenze. Hari umuntu ambwiye ngo amaso arwaye ni amarundi. Nungana abarundi bave from Burundi. Abarundi barabaye barayeretse ese ubundi abaho? Amarundi. Njya nyumva wana. Ukunda abarundi mbakunda. Rove from Burundi. Ndashaka muri komanteri ndashaka kubona Love from Burundi. Umuntu arukumbuye Kadafi kuko muri bwo tugiye gutangira ikiganiro. Umuntu arukumbuye Kadafi amaze kugeramo. Ndashaka kubona Love from Burundi. Umuntu uri Burundi, umuntu ukunda Kadafi by'umwihariko n'abantu ubundi abantu ngiye nemera ku isi abarundi n'abantu bari Kentucky. Kentucky, eh, Arizona, Texas, New York, abari Kigali abandi kuki mutigaragaza. Abanyakigali VIP. Abanyakigali abanyakigali abanyamashyari yumva ye bazabyediti ako bango abanyakigali batindira umunyeshari yumva ye n'abacyakoze abanyabutare mu rugwiro
Ese Kadafi. Kwa Kadafi. Eh amakuru amakuru nahawe ariko ntago ndi kuyavugira mu kiganiro. Oya amakuru buyaritse. Amakuru mbenyeretse. Wow amakuru ameze ate? Amakuru nawe ntago nayavugira ku bw'umutekano wanje. Na no wanje ariko ntacyo bya utwara. Wawe ntacyo umbwiye. Ngozi wawe ubaho. Kaso kumara nyose. Nago ntekanye. Umutekano wawe. Ngenye ne. Duherukana umwaka ushize nicyo kiganiro cyasoje 2021 na rimwe kiganiro cyarebwe koko cyarebwe cyagize 200,000 mu minota niba ari mu 400 bajyeho barabibona bakore na subscribe umwaka warangije neza se kuri ya ninye niko na urase wowe muntu twanye ni wowe muntu wanyuma twavuganye turi kurangiza umwaka ndagize wowe muntu wanyuma twavuganye kuri kurangiza Uri kurangiza umwaka? Ejo ndari umuntu ambajije. Eh. Basa ngo ni iki kintu ngo ngiye gushimisha mu buzima. Ariko yari cyagiye nari maze kurangiza imiti kwa muganga wari wamaye. Ndamwana ikintu cya mbere kinshimisha mu buzima ni ukurangiza. Kandi koko nibyo. Kurangiza imiti muganga yakwandikiza imiti. None nge ntinya ibinini birura kupe. Eh. Ewa niyo narangije ibinini kabisa ameze neza. Ameze neza. Ikintu cya mbere kinshimisha. Reka noneho tubesereye nkikubaza. Niki kigushimisha mu buzima bwawe Kadafi? Cyakoze turetse na brage, turetse ibyo waganiriye n'uwo muntu. Mu buzima iyo wishimye cyangwa se iyo utunguwe ukishima utabiteguye cyangwa se ukishima wabipanze. Niki kigushimisha? Nta na rimwe ndishima nabipanze. Kuko buri gihe biranungura igihe ntoragura no ku muhanda. Ikintu kinshimisha ni ukurangiza nyine sesubye urangiza imiti muganga yakwandikiye biranshimisha urimo umbwira ukuntu umwaka wawurangije umwaka nawurangije nishimye ntangira umwaka mbabaye umwaka wawutangiye ubabaye niki cyakubabaje se byararangiye urukundo yarigendeye ikintu ngaho dore n'inkuru nabonye ejo bundi ngo ngo madamu ngo yatandukanye ngo na kana none ziya ngo none sinabibonye ariko rero naje gusanga utwihishamo sinabonye inkuru ni nyarwanda yatse n'igihe sumba z'ibyo binyamakuru gasa ibyo bisurubenze nimuzi gukora kuri kiriya kinyamakuru kabaranditsira nkuru nese minsi nawe mini yatandukanye n'uwo musore uratandukana n'umuntu mutakundanye kandi nabyo twabonye ngo ritikire turi kumwe akambwira ati sheri dore ibintu bari kwanga ngo bari kwandika ngo natandukanye na kana ni nk'uko umuntu yaza akavuga ngo Rihanna yatandukanye na Rocky na Shema kandi Rocky yajya akundana na Rocky ni Rocky wamuteye inda wamujya amatenda Rihanna si yitwa Rocky yitwa Rocky yitwa Rocky reka nze mbikwereka cyangwa ngo ni Brad yitwa Sapu Rocky mukuru wa Rocky Kimomo ni mukuru wa Rocky Kimomo none urukundo rwa Naomi ntabwo rwarangiye ati ngo bari kuvuga ngo natandukanye n'umuntu nanaze ntigeze mpura nawe ati se abantu batandukanye bataranahuye Naomi ntacyo yabivuzeho icyo yabivuzeho kandi aricyo ndi kuvuga aricyo yambwiye none sara yarabibabwira se mwe bamarire ziriya ninjye babireba gusa abambwira ati do ati si turi kumwe si wowe dukundana ati bari kuvuga ngo natandukanye ariko jean umunsi Naomi yaje hano kuri kamera akatubwira ati rero Kadafi avuga mubwira ze se mubwira ze oya imvura igiye kugwa ngiye kugasha ari gutunganya amazi ashyushye irakarabuye umwaka utangiye ubabaye reka tubare icyo duhera wa Kadafi yaje kugira ikibazo cy'uburwayi ariko mu gihe wari urwaye nakubonanye icupa ritarimo ubusa ntabwo nari mvuze icyo ari kirimo melodise nge ngabana nawe amafaranga ariko ibintu yamamaza bishobora kuba bitwika biratwika ibaze ko yatangiye kwamamaza nanjye nkahita nyoboka watangiye umwaka mushya wakozeho turaka nka dutatu cyangwa tubiri tw'umuntu wapfuye abantu bapfuye wita urwara byagenze gute Kadafi none se ko wabimbwiye nawe narimaze gushyingura abantu batatu gusa uhangayitse uzi ko wajya ngo uba wifuza ko abantu bapfa oya ko vipi ndavuga iyo umuntu apfuye akazi ntago nifuza ko abantu bapfa kuko nanjye nzapfa ariko nyine
kamera mu biriyo babikenewe ngo kamera mu biriyo babikenewe iyo hashize nk'icyumweru nta muntu guhamagaye ati ari marari ahubwo nzariranyica nagarutse none ngiye kamera muri Tour du Rwanda uzi none ibintu bigiye kuba ndo rero Tour du Rwanda ariko none ibintu bigiye kuba mwaravuze ngo Kadafari yemera ngo Kadafi ngo nkwe reka duhe kuri iki kintu waje mubona ibintu waje kugira ikibazo cy'uburwayi urarwara niki cyabaye wafashwe ute ni ya minsi ne nagiye mu Burundi mu nshuti zanjye ndwara amaso abantu baravuze ngo ni amarundi ariko njye simbyemera ashobora kuba ari amagande wenda afata gutyo sibyo ko sinzi niba ayo maso abaho yarumva bayita amarundi ariko sibura ni sawa rova from mu Burundi ubwo ntibaba bari kubeshyera abarundi abashira Imana ndabakunda abarundi gusa ndarwara amaso byaje guteza ariko n'abantu bari bariyo bagenzi babo banabonaga bayarwaye uretse ko wenda nta hantu bihuriye ayo maso y'amarundi amaso nyine asanzwe maze kuyarwara ashobora kuba ari n'amagande cyangwa amanyamerika maze kuyarwara nyuma ndivuza nkareba ukuntu bimeze nkavuga se vipi ariko baraza kugira ngo ni brage ntabwo warwaye vanamo gatoya izo rinete turebe n'ubundi amaso yawe ntacuruza vanamo gatoya turebe oya kurata uburwayi se harya ngo uburwayi bwo burasa nubwo bukira dore ko hano nabaye sha ushaka gukira indwara arayirata vanamo gatoya iyo baratire sha nayo ndase vanamo iyo baratire barye do ushaka gukira indwara arayirata cyaramenetse byagenze gute love from Ice from Burundi. Nyine byagenze gute Kadafi? Urumva nabwo nyine nagiye ndarwara mvuga ni ibintu bisazwe cyo kuba natukuwe biratukura nshyiramo imiti njya mu bapfuma hose biranga. Ngaho nawe nyumvira. None se ntabwo wabonye se ejo bundi umuntu wawe ati icyo wowe inzoka ni iki ndi gutaruka nkabona iki. Kandi wari wari wabukameyemo. Uriya wowe uriya bukwe bw'ikinyoma. Bw'iki? Prank. Sha. Biza kurangira nyine bigenze uko ndivuza fresh. Ara nanajyano henshi ahantu ro kiyanjanye ngane mbaye ngo. Ku mupfumu we usanzwe muragurira biranga. Ubu ndangira kururi ya muzungu ni wabikoze. Ngo hana amafaranga ujyayo. Ibyo amafaranga turabigarukaho nyuma. Duragarukaho nyuma ariko niko byagenze. Ntago amaye amafaranga amaye amadolari. Ndeze za amafaranga. Oya. Amafaranga ntabwo ari amadolari. Amadolari ni iki? Amadolari n'amafaranga bitandukaniye. Dolari ni amafaranga yo mu mahanga. Yakumbera. Ejo bari muri Kani. Hari abagore twari kumwe ntari buvugire hano. Habaye match ya Cameroon na niba ari na Egypt. Nareyo. Oya, na Egypt. Umuntu umwe aravuga ngo ngo mbonye eto. Undi mugore mugenzi we ahita amubwira ngo si uyoboye Ferwafa yo muri Cameroon se vipi nuko nanjye navuze ibyo do nanjye iyo match narayirebye si byarangiye Djibouti itsinze Cameroon kuri penalite iyo match nari ndi kureba nanjye nkavuga se iriya Ferwafa vipi Ferwafa yo muri Cameroon ariko byo Kadafi yararwaye yari amaze iminsi adakamera yari amaze iminsi ada yari amaze iminsi ni nawe wafirimye mu bukwe bwa wa mukobwa ni iki muvuge neza ngira ngo ubu ngubu nyikora no mu bukwe butari ubw'ibyamamare uri icyamamare ugakoresha agasurubende nta bukwe wakoze uba wakoze iki se ni nk'aho uba wa ubyita kugegura gute kuri uyu muntu yarongoraga guta gukocora ni wakocoye ubukwe nta foto ye mu n'ubukocora no maniga wakocoye ubukwe butarimo Kadafi ni umukocoro ni umukocoro niyo mpamvu Aline yarongowe ni yakocowe aha warakize neza wasubira mu kazi uyu bumeze frego ku cyumweru dutangira Tour du Rwanda agatoro k'u Rwanda ku cyumweru turagatangiye uzafotora iyo sosiyete ni ibanga si yo no foto yo nkayivuga yigeze igira ikimarira ntabwo bakwishyuye se ziri ku ndwara eshatu ndi gushaka iyo mpitamo ntabwo bakwishyuye se
banyishyuye amafaranga nyine yo kuba narabakorera ariko se kuza nkirwa mbavuga byose bimariye iki aya branding nayo batanze brandi ariko ndashimira boss wanjye ubita Burege Christian Chris shout out to Manega Chris my boss ariko utakivuga icyongereza nuko utakinywa yanzoga bamamazaga mbanyinywa mu ibanga rikomeye cyane singiyi se gendese arajonda arumuhanitse comment ngumva nange kugubuka bwanye ngo bukamera ariko kuva nsanze uri umusinzi eh ntago nabwo bazi ko iranzoga ntago isindisha eh Narambwiye VIP inzoga ni sawa ni nkuko waba uri kunywa umuti kumbe nka mukecuru twaganirije nkamubwira ni inama wagira aba mugabanye inzoga mwongere cyane ati nanjye ndarimo nta kintu ritwaye mama cita aratwika kabisa ntabwo ari mama ni nyirakuru nyirakuru Nko. Kadafi yagarutse mu kazi rero ndaza kuba contact number ye ku muntu ufite ubukwe dore ko none ubu ngubu binafunguye mu buryo busa naho bwagutse. Aho yabiremewe ubu ngubu. Turabaha nimero ye mu booking. N'agapfukamunwa bagakuyeho. Oya ntawe kavuyeho Kadafi utazashuka abantu. Ashuka nese. Ntabwo wabonye se imyanzuro mu mishaje y'inama ya minisitiri. Yasohotse ryari? Kwa kabiri. Basoka. Oya oya wika ntiwibeshya abantu. Ah sorry. Cyangwa avuga imyanzuro y'inama ya minisitiri yo mu kindi gihugu. Minisitiri rero kuko aba ari mu myanzuro izafatwa mba mbizi byose. Ariko agapfukamunwa bagakuyeho. Kwambara n'ubushake. Ariko ubushake abanyarwanda tugomba kugira ubushake twese tugira ubushake. Ngaho. Kwambare kandi ubushake ni itegeko. Ubu ufite ubushake rero. None se bavuze ngo iki kintu kugikora ntaribi. No kutagikora ni ubushake ariko ubwo bushake utegetswe kubugira dutegetswe rero kwambara agapfukamunwa neza na kadafara bufite koko mfite ubushake ngo birarangira bite n'ubushagarira byari byiza kadafi mu minsi yashize nabonye muri Rock Entertainment ngo harimo ngo kuri kwinshi tutabwiye mutamenye cyangwa naramuhamagaye naramubuze ngeze ko mpamagara mbwira ngo yari yageze amusanze ati ngo buretse gatoya nahise mubura ashobora kuba wenda adahari byagenze gutya iryo jisho barimeneye cyangwa niba babibohereje nanjye abahotozi baranteze bimeze gute Kadafi nanjye rokeye ntumye abantu ngo bankuremo ijisho cyakoze uriya musore byari ntabwo mba nshaka kubivugaho ariko naje gusanga mani rubanda batinyuka rubanda baratinyuka ese mugira imitima imeze kuriya imitima mibi ngo bashatse uri murasa kuko byagenze cyangwa uri murasa ibyo yavuze ngo zira ndirimbo audio video ibyangwe nariyishyuriranye cyakoze rubanda baratinyuka ese ngo tubwiye iki wowe Kadafi ibintu kubivuga mba numva ngiye gukuramo rinete barumva binteye ubwoba uzi ko rubanda batinyuka byagenze gute nyine ngaho noneho dukuri kwa Kadafi njye nakuri ngira nicyo kibazo ibintu rero barumva ntabivugaho kuko biteye isoni n'agahinda birababaje maniga niki kibabaje bira byose wabonye birababaje birababaje nyine kubera yuko byamugiriwe nuko umuntu agiye ari akavuga ngo uyu muntu nta kintu yamfashije waramumenye kubera uwo muntu urumva bitababaje ntabwo wari umuzi actually cyogesho kibapa cyangwa mwese cyangwa ni iki se cyogesho nyine cyogesho yajya ari akavuga ati Rocky yashatse kunyica actually umuntu none se wabyara umwana ukamwica muri business muri show business ni nk'aho twavuga ngo Rocky yabyaye papa cyangwa ndabesha se ndi kukubaza ntago mbizi so nabyo uzi ntabimenya neza mutabimbwiye umuhungu ati bari banje
ako bira ntacyo biba bimbwe nyine haruki kuntu wenda wenda abashaka kwitwikira twikira nibikorwa bye ndanabikunda umuvandimwe wanda mwemera kabisa ako ikintu kimbabaza ni kimwe yari kuvuga gatavuga ngo Rocky nta kintu yamfashije na audio narishyuraga video kubivuga ugakinyamenyo cyangwa nawe nawe Rocky ntacyo yagufashije oya biba bibabaje niki kibabaje ari amajoro twararaga none ikintu kimbabaza mu kubona nk'abari abatipe ba element babaga bishyuza Rocky ba izikati nabande bose ba Bob Pro bose twaharaye amajoro maniga turi gukora ama audio tukarare turi gukora mastering kwa Bob agatwengere ndako recordingaga byose ibintu byose nyine Bob nuvuga ngo Bob araka masteringa cyangwa element araka recordinga Bob araka mastering eh none ubu karimo RDB azigeragira umuntu sinzi indirimbo yenda gusohoka ngo karimo nta burenganzira ni isoko ndyayica ntuze z'amadorari ngo muri ribu nabonye ibintu byose ngo ari muri ribu ngo none ngo kanaka yagiye muri ribu ngo muri ribu niboneye ikiganiro cy'umukuru wa ribu avuga ko guha inzoga abana ari icyaha abana ahubwo nibo bari kuziduha ngo turazibara barazibanywesha avuga pu byarahindutse ku cyuma ni feji ujya azajyana ibiti butare mu rugwiro ku cyuma ni feji ubu wisengerera umwana ushaka muvandimwe ati hazi ko neza yarabeshye oya hari ikimenyetso ufite cy'uko yabeshye ntabwo yabeshye ntabwo yabeshye papa cyane biriya bintu yavuze ni ukuri kw'ibinyoma bye nyine nayo ibaze ibintu ureba bikakurenga ko nyine wumva byanakubabaje ugahita useka ariko ikintu kimubana kiba kibabaje kimwe mu buzima ni ukubona umuntu avuga ngo uyu muntu nta kintu yamfashije odeo narayishyuriraga video yamfashaga wenda muri poromosiyo nayo yaratangiye kujya ayinyishyuza cyangwa se yari amaze kumpuza na ba nyirayo n'undi nanjye nari kuba nayikorera mana nyine iyo shusho iyo umuntu avuze ibintu nk'ibyo mani uhita wibuka nk'ama hari nk'ishusho ihita igaruka mu mutwe wawe ubona umuvandimwe rega mani twe nubwo dufite amafaranga ariko si menshi cyane mufite amafaranga se burya menshi ariko atari cyane dufite amafaranga yo gukemura ibibazo yo gufashanya ariko dufite amafaranga rya jana nari insigira yo gupfusha ubusa ndarenzaho bibiri byo gukata ukuntu umuvandimwe yasaza avuga ati twapanze ku 15 wenda ni urugero umuzigo ugomba kuba usohotse none ibiceri ndabona bitari kugwamo neza abo bose wenda bagomba kunyishyura ntibaranyishyura ngo nanjye mpese kwa ba director cyangwa kwa ba element ukuntu byanamuhangayikishije ari nyine ukuntu mani ibintu byamuhangayikishije byatare noneho nyuma y'ibyo ukazabona umuntu avuga ngo mani biriya narabyishyuriraga ikimenyetso se cy'uko atabyishyuriye ni iki na fagitire ya IBM ariko ku mugani bari aba producer bazagize amafagitire ya IBM kandi nta fagitire ya IBM baba bafite bari umupesa uri kashi gusa tutabarega barazifite za IBM rwose nziza cyane zikora nshyashya hari ibintu byagezeho ntabwo byambabaje cyane kuko narababaye ngeraho ndaseka mbona nyine birasekeje ariko nabonye mu bafana wenda nuko ntahamagaye papa cyangwa naramubuze hari nimero nshya agira nimero ebyiri urabyemera agira nimero ebyiri hari nimero ya kabiri twavuganiyeho muhamagaye ndamubura nashaka ko tubiganiraho naroke narabimusabye ikintu cyambabaje ni kimwe muri bintu byose nabonye umuntu ntagenze aravuga ngo yantutse ku babyeyi bombi aramwe ngo Kadafi ga nange kubivuga atarenzeho na nyoko ati twagufataga nk'iniga ariko uri babiloni ngo ugambane iniga yacu ndabyihorera nyine umva rije usibye abantu wajya kubikomantaho rega mana abafana batubona gutya ntabwo baba bazi ibintu biba biri kubera hehe
muri inbox cy'amuzima busanzwe ariko mutavuga se uko imitwe y'umubuze ni urabizi neza cyane rwose so man ndafire rwose umuvandimwe araza aravuga nuko ndi kubise ko ushaka gusanga ubabaye oya byarambabaje bigeraho numva bihindutse ibintu byo guseka mba numva bisekeje nyine ntago mba numva ko umuntu yajya hari akihakana ibintu yakoze bira bintu mbere nuko yakana umwana wabyaye Ibyo ni ibisanzwe. Kwiya ku mukobwa kwiya ka kada fini ugira ubwenge niba bwaragiye he bani barumva uzise yaturitse Niko ari ibintu mani mba numva nyine byarenze ubwenge hari ibintu mba numva nta nzashaka no kuvugaho numva ntavuga kuko wumva nyine birenze hari igihe ubona ibintu umuntu akoze ukavuga turi umuntu abonye n'ubushobozi bwo kunyica yanyica kandi ari mwebwe mwashatse kuva kubirangiza ndetse umuntu yavuga ko yitabaje ribu abeshya uzi ko ribu ribu mora mubeshyera Zikwari je tuzagera tukagira ngo iyo ribu wenda ni nk'ibihuha cyangwa ibo ntikora wenda akazi kayo kuko umuntu wese araza ngo kantu kabaye ngo yitabaje ribu ngo nagiye muri ribu akavuga ati se ribu yitabaje kudutabonye ni buri kintu yakurikiranye yakoze iki nyine man ejo nabonye ikiganiro cy'uriya mushuti wawe noza tsiyeri mukuru wayo oya no muvugizi wa ribu eh umuvugizi ariko nyine arakomeye muri yo ndanamwemera nyine baje basi ikintu cyayivuzweho nimba ari titira vuzwe ngo uyu nguyu yagiye kuri ribura vase wowe uri kuvuga ngo waje hano bitumeze gute ikirego bikemuka ariko tuzanamenyereza irita nakuvuga ngo nagiye hano gusa burebere mu iperereza harya nyine twazakeka ko idakora none twavuga gute se ko papa cyangwa atagiyeyo kandi we yarabyivuge uzi uko ibintu uvuze ari wowe ubibazwa ubuse mvuze ngo inzoga wahita ubyemera kandi ubizi neza ko ntanywa inzoga oya ibintu byose bivuze ubundi sura zinywa kadafe ntago nzi zinywa kabisa aho kadafe reka nkubaze nubwo turimo nubwo ndi guciye mu ijambo ku bya papa cyangwa tubwire niba uri ikinyoma kimwe watubeshye kuva watangira gukora ibiganiro ikinyoma kimwe watubeshye kimwe ikibazo cyanjye rero kuko mvugisha ukuri kwinshi ntago njya mbeshye nababeshye iki nigeze kubabeshya nigeze kubabeshya nazanye imodoka natiye ndavuga ngo ni iyanjye iyihe se ya yindi yari naragura imodoka ikindi nigeze kubabeshya ngo nambaye inkweto y'ibihumbi 50 nayiguze 100,000 ngawe kacaka dapfina ubwo icyo nacyo ni ikinyoma icyo ni ikinyoma kabisa narakibeshya nyisabiye n'imbabazi dukomereje hahandi rero oya ntabwo nshaka kuvuga ku muhungu cyane kuko ibintu byara nawe ugiye kuyivamo rebo oya nangize ngo uravuze ngo uzi ko nange nta rebo n'imwe mbamo reka twe turi noneho ruko entertainment ntiba ruko entertainment ni famiri ntabwo ari rebo ahubwo hari umuntu wabijemo wenda agira ngo ni rebo agira ngo ni demeni ya murekirise cyangwa ni bisumizi ariko actually twe ni famiye arumva ni abantu twamenyanye kera bavuga wuzi gukora iki nzi gufotora ariko nyine by'agasuru bende kera arumva nyine umukeza muri ke muri hoto ntabwo se bivuga nk'umuntu wabonye ibiceri koko oya none se amafaranga ntahari wenda si menshi cyane ariko ni menshi ariko ni menshi mugenda mugapfundikiye se
kuba mukageretse nagapfundikizo ko ntako muri kubona ariko mujye gushaka ibi ibisini ibinyobwa bya Ingufu Gin Limited mushaka ibinyobwa bya Ingufu Gin Limited GNDS abantu koko GNDS nuko mbuze ukuntu nyizana mu kiganiro kuko ngo uri imodoka senyinywa ngo ntware nsigaye ntwara gusa cyangwa nkatwara kimwe muri usige ntukinywa ngo ntware usigaye ngo gusa ntutwa ndanywa sintware cyangwa ntwara simwe ariko ikintu cyo kubwira abanyarwanda ikintu bita ishari ni ishuri rya nyuma wiga kugira ngo uminuze uhite uba umurozi umuntu uririmo se wamubwira iki umuntu uri nko muri nasari yaryo umuntu uri muri ka materineri namubwira ngo akomereze aho agere ku azagera kuba ku murozi bimugoye kuko amashuri aravuna narabibonye ejo wowe ni nawe ugaraduwetinga byarakuvunnye cyane we nicyo kintu cyamvunnye mu buzima ikintu nirutse imyaka 20 nta kindi kintu ngize niruka iriya myaka iyo myaka ari kindi nirukaga ku ishuri ntigitanuriya mwana ariko naramutsindiye byaje gucamo ubu ngubu ndamufite ariko ndavuga VIP Kadafi rwose ese Kadafi niyo ndirimbo uri kwiyumvamo muri iki gihe ya yindi wowe nayo muri kugirana ibihe byiza indirimbo ndi kwiyumvamo iyi minsi ni indirimbo yitwa Kisha umuntu bajya kuri YouTube bayirebe Kisha umuntu ni yande ni yawuze yawuze Karifu bayishake barayibona we bazambwira kisha umuntu hari n'indi ya ruga rugero wa wundi wenda kuza gutwikira inaha yaraje arahari ari Kigali mukanya turahuye ruga sonde ufite akantu kamanuye akarakana kukina akambaye ku jisho muganga yari akanyandikiye ariko usaba ngo ariko ari ryawe rirwaye kuki utagashyize rimwe ambwiye ati wowe karakantu wakambara rugero ndamwana ngo cyangwa gusa na rugero Yuzo gikinira kwa ngo nirihe? Rugero. Rugero. None se wowe ruga, lugo urumva ruga nyine yavaze abana ho. Ni rugelo. Eta hinduka ruga. Tujye no kumureba kuwa gatandatu. Ubwo babiteguye nabiza. Ahubwo se ibyawe nariyeri we yizu byaheye he? Ubushize. Yarangiye uriya munsi. Natashe telefone imeneka. Jisho barimena madamu yaranyisha. Kadafi rwose neza Kadafi Miss Rwanda yagarutse nayo tuzi Miss Rwanda yagarutse mu minsi wabayeho n'umwe uzagumaho ushyigikiye nde muri aba bakobwa bariho nyine ushyigikiye n'Ishimwe Naomi Miss umwe wabayeho uzongera ukanagumaho nawe undi muntu uzamusimbura kandi baragiye bamusimbura inde wamusimbuye uwitwa Grace nyumvira ngo Garasi ibyo urumva byumvikana mu matwi y'abanyarwanda yitwa Ingabire abanyarwanda bazi umunsi umwe gusa bazi Naomi cyakoze hano nditwa Mutesi Jolly bajya bamwumva gake gake Mutesi Jolly kugiti cyawe umukundira iki mukundira bums afite bums za Mutesi none yaranyica turaturanye buri munsi tuba turi kumwe arimo arakureba wamubwira iki arimo arakureba ikintu namubwira ni kimwe ako mbere yuko ngira ikintu mbwira Mutesi Jolly kambanze nibwirira ikintu umuntu bita Israel Mbonyi nabonye video ahantu runaka si iyo video ugendere kuri umugore wanjye ntatayisibaze oya na twabivuga na moya masama wewe Israel Mbonyi namwa kananye menga wandi mwe ngo navuye kuri rimu namubwiye ni sibi yo video ngize warayibuye yaravuze abantu bafite video za buskete bazisiba bwo ngo bakoze amakosa mita mubaza ni batazisiba uko yansubije ngo nabanye bivuga ati abantu mwakoresheje badafite ubwenge bwuzuye musibe video zabo ntabwo rero abantu badafite ubwenge bwuzuye ntangira ubwoba ni ntangi zanjye barazisa
nabonye ribi ivuga ngo abantu bakoresheje ibiganiro abantu bameze nka busikete uko bazisoma mvuze abana bose turi buzisibe zanjye batazi shakabaye kubera yuko abantu bamukoreshaga ibiganiro amwe inzoga nayo kandi twagiye dukoresha ibiganiro umwe inzoga niyo mpamvu y'umunsi nayizanye batazansibira ibiganiro sha njye mfite ubwenge nuzuye ariko Kadafi rwose njye mfite ubwenge mutazansiba aha ni Kadafi pro turi kuganira nawe tuzajyana tugana ku musozo Kadafi ni iki ufite ku mutima ushaka kubwira abantu badukurikiye ikintu nshaka kubwira abantu dukurikiye ni uko ishyari ari ishuri uminuza ugahita uba umurozi mba ufite ishyari urenda kuminuza ukaba umurozi ndabibabwiye nicyo kiri ku mutima wawe icyo kintu kindi ku mutima kabisa cy'ishyari se naje gusanga ibintu byose rega biterwa n'ishyari hari ishyari n'ubushukanyi ntabwo uzi se umurongo wa Jepman kuki buri gihe imana imirongo ya jepoliti nzafi hari umurongo yaremye wa ngo banda nini ngo nawe si wowe nanjye si njye ni banda nini banjyanira inzara banda nini rero mbabwize ukuri nda nini wowe nda nini uri gushuka uwo muhungu banda nini bariyumva ushobora kuba ugiye kumwica ahubwo bikarangira Kadafi pro bahe nimero yawe kugira ngo nacyo amafoto we zeru karindwi umunani nanjye ngo warazibagiwe cumi na gatandatu ibiganiro ntabwo bihita mbisiba zeru karindwi umunani cumi na gatandatu icyenda rimwe karindwi rimwe gatatu mfite na kode kode yo kwishyurirwaho mbwira mpita nohereza amafaranga ndebe ko bikora si ngiyi se nyine mbwira kode yawe kanyirebe reka nyirebe mbwira kode yawe mpite ngushyiriraho amafaranga yo kurya kabiri gatanu ngiye kuvuga ya kimomo safari ni kabiri gatanu gataratu gatatu akanyenyeri gatanu rimwe gatandatu akanyenyeri gatatu akanyenyeri kabiri gatanu gataratu gatatu iki gikorwa ntikibashije kunyuramo mu twihanganire hamagara ijana uhabwe ubufasha rihamagare rero baguha ubufasha ikode ntabwo ikora mani wishuka abantu si ngiyi se kandi byanze ntabwo byemera mani abantu mwabayemo umuntu akwishyura kuri kode ni kode ese ko niko nshyizeho amafaranga ntibikunde reka nshyireho banza akanyenyeri gatanu rimwe gatandatu akanyenyeri gatanu rimwe gatandatu akanyenyeri gatatu akanyenyeri ya kode kabiri gatanu gatandatu gatatu urwego kanguha amafaranga yo kurya sha murakaza neza muri Star Connect ni ibikimane oya buretse yohereza kuri momo yanjye warumwe ko ufite kode nyine ntabwo nimero iyi kode yagenewe abafana badukunda batwoherereza amafaranga bya bintu bakunda batazabibura ngira ngo mwari mumbuze ejo bundi ijisho ryamenetse busa iyo nyine mwari kuba mubayeho ndetse uzajya ufatura gute ko mbona udashobora kugenda wabyihoreye ko muri Tour du Rwanda bazambona nakoresheje ka kantu ka rugero niyo ndirimbo y'ukunda se arya afite izihe yaririmbye iye mbwire eshanu mubwire imwe nkunda azaceza ryari harya za akamodoka kwegera se dusakuzamo n'imiziki rimwe polisi zagapakira afite indirimbo nkunda reka dusoze ikiganiro twari kumwe na Kadafi pro yababwiye nimero ye nanjye naza kwibandikira ku kiganiro abantu bakeneye mu kamezi cyangwa abantu bakeneye umuntu ufata amafoto harya ufata amafoto n'uwo kamera ni bamwe byose njye mfite kampani abakeneye live streaming ariko hari umukamezi wigeze kunyoherereza yanyagiwe sha arafati oya ntabwo ari arafati inosa ni inosa se aritanga uriya mukamezi yari yanyagiwe mani neza wazaguze imodoka y'abakozi barayifite nuko yari iri mu bibazo uriya munsi yari mu igaraje wowe nawe mwari mwagiye ubutare mu igaraje mu rugwiro aho bibera abantu barihuye aho bibera mu rugwiro ku cyuma n'ifege ndabasuhura neza Kadafi
Akabazo kanyu. Yego. Inzozi zikomeye cyangwa se umugambi ukomeye wifuza kugeraho muri 2022 ni uwuhe? Mbere y'uko uyu mwaka urangira, ni iki kadafifuza kugeraho? Ikintu nifuza kugeraho, ndifuza kugera aho bibera kuri convention. Nagana. Ni tariki 27 ra. Ni kurare naho ubwo wana. Azabera iki? Azabera finali y'irushanwa tujya gufata igikombe cya Rocky. Mu bantu bitwa irushanwa Rocky ari mu raryibagiye. Usobanuzi mwiza w'umwaka. Naho bizabera. Ese wowe ukunda filime zande zisobanuye? Ko ngenzi rebera kuri wawawa akadomo agasobanuye films.com. Wowe ukunda izande? Ngiye naho ngaho nzirebera. Kandi ntunyigane. Aro bita? Eh. Wizanye. Ntunye ari kuvuga ngo. Ngo filime ga wawawa. Akadomo. Wawawa akadomo. Uretse. Ngasobanuye. Ngo filime akadomo.com. Avuga se wizanye. Eh. Vipi wana? Ngiye naho ngaho nzirebera. Wowe ni nde musobanuzi ukunda muri uru Rwanda? Agasobanuye films.com. Mujyeho murasangaho abasobanuzi mukunda mwese. Nange uwo nkunda muzahita mumwibwira. Numva ye. Mugura abonema mani barahendutse. Ntugurira ka abonema cyangwa urayifite? Abonema ari njye uzitanga. Eh, hari ijambo nabajije ntuze Carmen. Wizanye. Muretse. Hari ijambo nabajije Carmen ndikira no kuri Instagram ndavuga nti mwadusobanuriye ikintu ubwombo bisobanura. None numva rudufashe. Nuna niko kubisobanura ndagapostinga kuri Instagram umuntu ubasha kubisobanura ndamuha 100,000. Nagiye gusobanura wapostinze ngano no Saint Valentin tugiye kubera urambwira ngo we ntusubize. Oya warasubije sineze nkugurira ibiryo. Ibiryo se by'100,000. Aba kameze koko mukunda kurya mu birori. Carmen ndamukunda ndamwemera. Ugomba bisobanura iki Kadafi? Reka ndabisobanura mbanze mvuge kuri Carmen ako si tujye tubanza ladies first man. Carmen ndamukunda uriya mwana ni sisa. Mabuja ni sisa. Ni nka mabuja twararanye amajoro turi gushotinga bambe. Ibaze kuriya muhungu nabyo barabyiye akanya kuvuga ngo yarabyishyuye neza mwayishyuye hehe kare indirimbo ari ngaho se muvugeho Carmen kunda umuntu wa bosi sha numva binsekeje. None se gukunda mabuja bivuze iki? Cyakoze. Bugomba bisobanura iki? Uretse mbanze Freddy's first. Uriya mwana twararanye imihanda turi gushutinga bambe twashutinze inshuro ebyiri. Twabanje ahantu hamwe biranga. Polisi igwamo biba bibi cyane bitewe n'iki? Na curfew. Bana bajyana stade. Oya stade se twabaye tujyanamo batujyanye gereza batujyana ahantu hagiye hatandukanye turongera turashutinga birakorwa ibintu byose ngo babafatiye mu ikosa murongera murisubiramo. Oya twongeye gushutinga amategeko. Amategeko yadohotse bavuga ati video ubu mwashutinze mwambaye agapfukamunwa kandi biragaragara birimo muri video muzarebe. Nako beditinze bakadukuraho. Noneho ikindi ura mwana aritanga cyakoze kabisa Carmen ugiye ahantu bita nawe yakwitanzeho. Oya aritanga ura mwana aritanga kabisa iyo guhaye ibintu byose aritanga kabisa ngwa nakina ambo twagiye kuri bwombo. Bwombo bivuge bwombo se nta kintu wumvamo cyitwa komboka. Bwombo bwombo byavuye ku nshinga yitwa komboka. Komboka ubwo bisobanura iki nyine? Komboka ni nko kugenda gake gake. Ni ugenda gake gake? Mwese bivuze ngo nari muri bwombo ubwo rero ugenda gake gake? Ubu umeze gutya. Ugiye kukiba. Ari umukobwa n'ibizi kuyiba. Ari umuniga wanjye nako. Twigeze kujyana ahantu kwiba igisheke tukiri abana. Petit frere. Petit frère twigeze kujyana ahantu kwiba igisheke. Urumva?
twatwibye igisheke turagitema turirukanga tujyana mu rutoki twari dukiri bato ndakigabanya ndavuga suzigera se termi yavuga ngo uwagabanyije ntago ari uhitamo nayuze tuvuge n'urugero umuguzi irindazi ukagabanya iyo ugabanyije wowe ugabanyije ntago ari uhitamo undi uhitamo mpita mfata igisheke ndeba hejuru no hasi hasi abaryoshye hejuru hataryoshye tujyana ku nkeneke hejuru magira harehare hasi magira hagufi byose ndabifata uko ari bibiri ndabyegeranya mbirambika hasi n'umwana ngaho uhitamo yajya guhitamo ikinini akabona ntabwo kiriwe kiryoshye yajya guhitamo igitoya akabona kiraba kiryoshye ariko ari gito nkamubwira ni hitamo nagabanyije hitamo amahitamo aramunanira arambwira ngo mva ndamubwira imana nagabanyije hitamo arambwira ngo mva ngo ngaho kata kuri kiriya nyine wongere hariya mbone guhitamo hari abantu namubonye rero mu rwanda bameze gutyo badafite amahitamo bwombo ngo bisobanura komboka ni ukomboka nyine bwombo ese ni bwombo cyangwa ni bwombo komboka gake ugenda udakandagira ku buryo inkweto batazumva gukandagira k'inkweto ntibyumvikane mpaka ukije igikorwa kikarangira ndavuga vipi se n'ibimeze bite ariko hari abantu nshaka kurangira hari televiziyo yigisha ibintu bijyanye no guteka ibintu bijyanye no gukora mu gikoni abamama mwayikunda n'abantu batandukanye ni televiziyo yitwa keza tivi bageraho sho yitwa keza tivi sho yo kwigisha abantu guteka n'utuntu nk'utwo mugende murebe kabisa buri fureshi keza tivi sho iba no kuri yutube keza tivi sho wakora sabusikarayibe ukaga ibintu bijyanye n'ibyo guteka urumva nibo ba sponsors ba kadafi bijyanye no kurya nyine urumva ibintu by'imirire niho mbyigira kadafi wakoze cyane nyagasana kugirire neza ijisho rikire baguhate ibiraka koko babiguhate babimpate ugifite wese akiguhe kubera yuko mutubwiye ko wakize kandi uri tayari kuba watumika akazi wanambwe yuko ibiciro byawe ngo bitari hejuru umuntu ushaka kukima wese yansanga aho bibera kabisa ntabwo nzabyagira umunsi nakurangira ikiraka cyo gufirima ikiriyo ukambwira ko ngo wujuje ngo ufite abantu benshi kiriya gihe byabaga ari ibyo ariko ubu byaranze akazi ibintu bimeze nabi none hari umuntu wampaye akazi ibintu se oya ni purayivesi reka nteye kubivugaho ariko byari byiza kabisa no ku munsi w'ubukwe mbere y'uko ubukwe buba byari byiza yaragusezeye byari byiza kadafi rwose batuma abantu batazajya baguha ibiraka oya bajye bampa ibiraka kubonye ngo waninyongeze kadafi wakoze cyane boni shansi akayobe kwawe ndabona dusoje ikiganiro kakigaragara nyuma y'uko imvura wari uyigushije wa mukobwa mwari kumwe hano wicaye hariya avuga ati iraguye wabereke wapi ntabwo igwa kadafi wakoze cyane murakoze cyane ubu nagarutse mu gakino nari maze iminsi abanzi bamereye nabi nari maze iminsi ndwaye ariko ubu nagarutse fureshi none ikintu kigiye kukwemeza ngiye gukora kantiri tuwa ngiye gukora agaturu k'igihugu ndahera hano i Kigali nzenguruka igihugu muri turu di Rwanda nanashimira uwo bita iva buravani iva ibyo gusa migo limitedi migo na igori kasitowa ku ruyenzi aha nanashimira igori kasitowa kuko kutuzanira ibintu byiza bigiye bitandukanye igori kasitowa ni ku ruyenzi n'ingufu jini limitedi ni ku ruyenzi igori kasitowa ni ku ruyenzi ingufu jini limitedi ni ku ruyenzi hari igihe bagira za nzoga bita ibyuma ibyo icyuma ni fege kabisa niho wagisa noneho hari sirenge ivuga basigahura n'umujene akavuga nkumva ngo wamenye cya 50 igikize icyuma icya 50 se ubwo ntabwo ubyumva icya 50 bisobanuye icyuma ni fege reka igihumbi cy'icyuma na 50 y'ifege kadafi wakoze cyane bayi warakoze cyane tunashimira shema vivax wari uri gukamera iki kiganiro kandi nawe waramutoje
Ya, numwe mu banyeshuri banje. Numwe mu banyeshuri